mu busanzwe abaho amatsinda atandukanye y'amaraso. Aya rero akaba agendana cyane cyane mu bijyanye no guhanahana amaraso hagati y'abantu. Iyo bigeze mu kubyara nabwo havugwa cyane ku bijyanye na rezisi, aho umugore ufite rezisi ya mayinazi iyasabye umwana wa rezisi plus isaba gukurikiranwa hamwe no kugira imiti ahabwa irinda yuko iyo nda yazavamo cyangwa se uwo mwana akaba yazavukana ikibazo. Aha ngaha kandi n'ubwoko bw'amaraso ubwabwo nabwo bukaba bugira uruhare rukomeye cyane mu gutuma abantu hagati yabo babyarana cyangwa se nanone kubyarana hagati yabo ari ibintu bizagorana. Reka aha tugaruke ku bijyanye na rezisi no gutwita, turebere hamwe ubwoko butandukanye bw'amaraso bigoranye yuko abantu hagati yabo babyarana, icyakorwa kugira ngo bizagende neza, ndetse nawe ku giti cyawe niba ufite umuntu runaka mukundana ariko kandi mwitegura kuzabana mukabyarana, mubanje kwipimisha hakiri kare ibyanyu bikaba byazagenda neza cyane. Niba utarakora subscribe hano nagusaba kuyikora kugira ngo ubashe kubana natwe, ari nako nshimira mwese mwabashije gukora subscribe hano. Mugiye kubana nanjye abayo Yvette Sandrine. Reka ikibazo cya mbere tukibaze tugira tuti, ese kudahuza ubwoko bw'amaraso byatuma mutabyarana? Bijya bibaho yuko abantu babana hanyuma hagati yabo hagashira igihe kinini kijyanye no kubyara cyaranze byarananiranye. Rimwe na rimwe bijya bibaho yuko abagabo cyane cyane aribo bakunze kubyara ku ruhande, maze ugasanga biravuzwe ngo umugore ntajya abyara kuko nyamara we atigeze agerageza guca inyuma uwo bashakanye, kandi wenda nyamara nk'uko ubushakashatsi bubigaragaza aramutse abikoze nawe ashobora kuba yabyara. Ubwo ikibazo rero gisigara ahangaha ni ukwibaza ngo aba habaye iki iyo abantu bombi bafite intanga nzima ariko kandi badashobora kubyarana? Ese biba byagenze bite iyo abantu babanye hanyuma bakabyara umwana umwe wenyine gusama abandi bana bikananirana? Ni ukubera iki se abantu babana hanyuma kubyara mu myaka ya mbere bikanga hanyuma bakabyara nko ku mwaka wa 15 cyangwa se ku mwaka wa 10 kandi atari ku bushake bwabo? Icyaba cyabiteye se birashoboka yuko cyakemurwa? Ubushakashatsi bugaragaza yuko kudahuza amaraso hagati y'umugore n'umugabo biri ku gipimo cya 87% mu bitera ingo zirimo abagabo n'abagore bose bafite intanga nzima kuba batabyarana. Kuba rero badahuje amaraso yo mu itsinda ABO, ibyo ngibyo ni kimwe mu bintu by'ingenzi bishobora kubigira mu ruhare. Wahita wibaza uti ibyo ni iki bishatse kuvuga? Mu busanzwe umuntu wese aba akwiriye kumenya ubwoko bwe bw'amaraso. Ubwo bwoko bw'amaraso nabwo hagati yabwo bugira uko bugenda bwakirana ku buryo hari amaraso aha yandi kandi wenda yo ngayo yatanze adashobora kwakirwa nayo ngayo yahaye. Ibyo ngibyo rero bikabisaba yuko umuntu yavuga mu mazina yayo ukagenda ahana hagati yayo hanyuma umuntu akaza kuba yayahuza n'ibijyanye no gusama. Mu busanzwe umuntu ufite amaraso ya B yakira amaraso aturutse kuri B ndetse na O. Umuntu ufite amaraso ya AB yakira amaraso aturutse ahariho hose, ubwoko bwose bw'amaraso umuntu wese ashobora kuyabuha. Umuntu ufite ubwoko bwa O atanga ahandi hose ariko nta wundi ushobora kumuha amaraso havuyemo uwo mu bwoko bwa O. Ibi ngibi rero bihita bigaragaza yuko amaraso ya A ndetse n'amaraso ya B adahuye hagati yayo kuko umuntu wa A adashobora guha uwa B. Ikindi kandi bikwereka ni uko umuntu ufite ubwoko bw'amaraso bwa O n'ayandi bashobora guhuza mu guhabwa kuko ahabwa na mugenzi we gusa, nubwo nyamara umuntu wa O ashobora gutanga hose. Umuntu wa AB nta muntu bashobora guhuza mu gutanga kuko uyu nguyu we aho bahuje gusa, nyamara we akaba yakira ubwoko bw'amaraso bwose butandukanye. Ikibazo cyacu muri aka kanyero ni ukwibaza ngo ibyo ngibyo birahurira he no kuba umuntu yasama cyangwa se nanone yatera inda? Buri bwoko bwose bw'amaraso ubwo mwo twakubwiye haruguru bwigiramo ibirwanyi byinjiye muri yo biba bije kwangiza umubiri bizwi nka antigens. Muri kwa kudahuza rero amaraso hagati yanyu, amaraso amwe ashobora kumva yuko andaje mu mubiri yifitemo ibyangiza hanyuma agahita akurwa basirikare mu kurwanya ibivuye mu bundi bwoko bw'amaraso, ubwo bikaba byanaba intanga z'umugabo kuko nyine mushobora kuba mudahuje. No muri rusange rero iyo hagize ikinjira kidakenewe za antigens zikorwa byihuse, maze ibyo zikoze byitwa antibodies mu cyongereza bishinzwe kurwanya icyo cyangiza, ako kanya bigahita bitangira kurwana. Bishobora kurwanya nka za bakteri zitandukanye zivuye mu bundi bwoko bw'amaraso zikarwanya cyangwa se nanone virusi zikaba zarwanya bakteri zikaba zarwanya indiririzi, ubwo nyine zikaba zanarwanya intangangabo cyangwa se urusoro rugisamwa. Hanyuma gutwita hagati y'abantu badahuje amaraso hagati yabo ibyo bikaba byagorana. Anga kubyumva neza reka tuguhe urugero, wenda nk'umugore afite amaraso ya B hanyuma akagira umugabo ufite amaraso ya A,
ko twabonye uko ari maraso hagati yabo adashobora guhana mu rurenda rw'umugore hashobora gukorwa antibodies ziri buze kuza kurwanya ntanga y'umugabo kuko umugore umubiri wo batekereje uko ibyo byinjiye muri we ari bije gusenya cyangwa se kuba byarwanya umubiri we uyu mugore ufite B ariko mu ginanga za mwinjiramo z'abazivuye mu maraso ya O cyangwa se narone mu maraso ya B bahuje ibyo ngibyo nta kibazo bishobora guteza kubera yuko nyina yo maraso twabonye uko hagati yayo ashobora kuba yahana mu gihe ari gutyo byagenze rero amaraso amwe yo ku mugabo yinjiye ku mugore ufite antibodies zaje kurwana gusama ntabwo bizabaho ahubwo rwose bizagorana cyane no mu gihe byabayeho umubiri w'umugore ushobora gukomeza kurwana aribwo handi umugore asama maze akomeza kurwaragurika bikabyana bangombwa yuko indazi zitandukanye zitangira kuvamo niho rero muzabana nimurangiza mu buru rubyaro nyamara niba bapima basanga mwese muri bazima ahangaha n'ukuvuga ngo umugore ufite wenda maraso ya B cyangwa se umugore ufite A umugabo afite B ibyo ngibyo birumvikana ko bishobora kuzabyara ikibazo tukiri kuri ibi ngibi by'amaraso hari uko byakemurwa icya mbere nabwomba guhita ufata umwanzuro uko umuntu mudahuje ubwoko bw'amaraso mutazashyingiranwa gusa niba byaravaye maze mugasanga amaraso yanyu ntabwo ashobora guhana hagati yayo hanyuma mukabura urubyaro anga birumvikana yuko ikiza ari ukureba abaganga maze bakareba niba nta kibazo cy'abagihari ikindi nabwo ariyo yuko buri gihe mu rurenda hakorwa za antibodies zizarwanya zananga zinjiye gusa ariko bishobora kubaho iyo mukundana rero mu gihe cya mbere cyo gushakana inzobere mu bijyanye n'imirire nazo zirifashishwa maze hakarebwa amafunguro abatemerewe abantu bigendanye n'ubwoko bw'amaraso yabo impamvu nuko mu gihe mufite amaraso ashobora kugorana yuko mwasama umwe muri mwe ari ndwe ibiryo bitera kwiyongera kwa za antibodies zirwanya kantu kose gashobora kuza kadahuje n'amaraso ye maze ibyo rero bikaba byatuma umuntu uramutse mutenda kandi mudahuje nta antibodies zakurwa ngo zirwanye kwa gusama ubwo nyine bikaba byanakoroha yuko mwabyarana nabwo twasoze ibindi tutagarutse ku bindi bizwi nka resisi resisi ni iki zikora zite ese muri rusange nazo hari cyo zaba zivuze mu gusama resisi nazo zigira uruhare rukomeye cyane mu gutwita cyangwa se narone gusama hagati y'abantu bakundana no kuba bazabyarana resisi n'uturemangingo dufasha mu bwirinzi two mu bwoko bwa proteine tuzwi nka D twahawe izina rya resisi bitewe n'uko watuvumbuye bwa mbere yatuvumbuye mu maraso y'inguge yo mu bwoko bwa resisi iyi nguge rero ikaba nayo yifashishijwe mu gukora urukingo rw'ibisazi by'imbwa imbasa imiti igabanya ubukana bw'agakoko gatera sida ndetse no kubasha kumenya ibijyanye n'ukwezi k'umugore hanyuma wakwibaza uti abantu bose bagira resisi nabwo abantu bose bagira resisi iyo kunsoro zawe zitukura zizwi nka red blood cells hasanzwe mutwe turimangingo bivuze yuko amaraso yawe ari resisi positive na uyo naturiho ubwo ari resisi negative ubushakashatsi kandi bwerekanye yuko abantu barenga 80% bafite resisi ubwo ni ukuvuga yuko ari ba resisi positive naho abasigaye 20% bakaba ari resisi negative ni ukuvuga yuko natwa turimangingo bafite mu mubiri wabo aho ngaho rero nibwo bavuga yuko umuntu afite ubwoko bw'amaraso A plus undi bakavuga yuko afite A resisi negative bishatse kuvuga ngo ubwoko bw'amaraso bubaho haba hari A plus ndetse na A minus hakabaho B plus ndetse na B minus hakabaho AB plus ndetse na AB minus O plus ndetse na O minus ibyo ngibyo rero bishatse kuvuga ngo abantu bose badafite ikimenyetso cyo guteranya mu bwoko bw'amaraso yabo nta resisi bagira resisi yawe rero ikabigira uruhare mu gutanga kuko iyo umuntu afite resisi minus nabwo ashobora guterwa amaraso na resisi positive gusa ari kuba resisi positive we akaba yahabwa amaraso na resisi negative nta kibazo hanyuma resisi ihuriye no ku muntu yasama icya mbere na mbere cyo kuzirikana tumenye yuko resisi umuntu ayihabwa n'ababyeyi akomokaho iyo umugore ari resisi negative naho umugabo ari resisi positive umwana wabo ashobora kugira resisi positive akomoye kuri se umubyara iyo hagize amaraso y'umwana yambuka ingobyi yarangiza kwivanga na nyina umubiri w'umugore ushobora guhita ukora abasirikare bo kuza kurwana ukeka yuko ari ikintu kije kugirira nabi wa mwana bikaba bishobora gutuma inda y'umugore ivamo cyangwa se akaba yagubwa nabi cyane mu gihe cyose cyo gutwita kwe akenshi ari kwangaha umwana wa mbere akaba ashobora kuvuka neza gusa mu kuvuka kwe iyo barimo baratandukanya umwana na nyina hari amaraso ashobora gusubira inyuma
Ayo maraso rero ashobora gutuma umubiri wanyu ukora abasirikare noneho bazarwanya yuko hari ikindi kintu gishobora kuza mu mubiri w'umugore kidahuje na resisiye. Ibyo ngibyo bikaba ibyo bikunze gutuma inda zindi zikurikira zikunze kuvamo ku buryo umugore ashobora kubyara umwana umwe wenyine hanyuma kubyara abandi bana ugasanga ni ikintu cyagoranye. Iyo agerageje kongera gusama abo basirikare bakozwe bahita boherezwa mu maraso y'umwana noneho insoro zitukura z'umwana uri mu nda zikangirika indi kavamo cyangwa se umugore akabyara umwana upfuye. Anga tunakwibutse yuko iyo ibyago byabayeho na yanda ya mbere ikavamo kubera yuko n'ubundi amaraso aba yihuje umubiri n'ubundi ukora abasirikare mu buryo n'ubundi nta yindi ndi ishobora kongera gusamwa bikaba byazagorana cyane ku bantu bazabyarana. Ikibazo noneho anga cyo kwibaza ni gute byakwirindwa. Kwa muganga iyo amenye uko umuntu atwite umwana wa resisi positifu nyamara we ari resisi negatifu iyindi itararenze ibyumweru hagati ya 28 na 32 anga bagutera urushinge rurinda yuko indi kurikiyeho yazavamo. Iyo bimenyekanye umaze kubyara bagomba guhita bagutera urwo rushinge utararenze amasaha 72 ni ukuvuga nyuma y'iminsi 3 ubyaye. Ntabwo bivuze yuko umugore wa resisi negatifu atashakana n'umugabo wa resisi positifu ubwo nyine byamaze kumvikana. Gusa mu gihe byabayeho abagomba kubivuga kwa muganga kugira ngo bazamufashe akibyara. Bijya binabaho yuko kandi umugore wa resisi negatifu akuramo indi yaviriye ku nda itararenze ibyumweru 20. Ahangaha rero abagomba kujya kwa muganga barangiza bakareba niba yaratwite umwana ufite resisi positifu hanyuma barangiza bakamutera rwa rushinge. Mu gusoza reka dukangurire buri wese utarubizi kugana hamwegereye aho bapimira amaraso haba mu bigo nderabuzima cyangwa se muri laboratwari zigenga hanyuma akamenya groupe abonekamo y'amaraso ndetse na resisiye ku buryo ikibazo cyo mu gihe yaba yifuje kuzabyara ari ikintu kizamworohera. Ikindi kandi unibuka yuko kubutaza amaraso yawe nabyo ari ikibazo kuko ngo mu gihe wagize impanuka ikomeye ari ngombwa yuko ari buze kugutera amaraso biba ari byiza cyane guhita uvuga amaraso yawe ako kanya kugira ngo byihute bikaba bituma wa mwanya muganga atakaza mu gushaka ubwoko bw'amaraso yawe byoroha cyane. Ibyo kandi bikabyana gufasha mu myororokere yawe urumva yuko kandi bizahita binakuraho ibisanzwe mu banyarwanda benshi bakunze kuvuga byo kuvuga yenda ngo umuntu runaka yararozwa ahora akuramo inda cyangwa se ngo ahiruka byari imfura abandi nabo bati uriya mukobwa yakuyemo inda none gusama byaranze n'ibindi. Ibyo byose mu gihe ubikoze hakiri kare bikaba byakosorwa kubyara neza bigakunda ugatandukana n'ibyo bibazo burundu maze ubuzima bwawe bwose bukongera kugenda neza nka mbere. Wakoze cyane kudukurikira reka nkwibutse yuko niba ukunda ibiganiro by'ubuzima byiza bitandukanye wakora subscribe hano kuri Abayivete Sandrine hanyuma ukazajya ubasha kwibanira natwe no mu bindi byinshi kandi byiza bijyanye n'ubuzima tuzatugutegurira. Wari kumwe nanjye Abayo Yvette Sandrine.